Yesu ashimwe, ndabasuhuje mwese abari mu rusengero, hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Amen. Mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Amen. Tugiye kuri ijambo ry'Imana tudatinze. Uyu munsi Imana impaye ijambo ryiza cyane nanone ryo kubagezaho. Mwene data mushiki wanjye, hari ikintu gikomeye kandi cyiza cyane tutajya dukora kandi kiba gikenewe. Yesu yigeze kukikomozaho, ngiye kukivugaho mu kanya gato, ariko ndagira ngo mbabwire rwose iri jambo ngiye kuvuga, ijambo ry'Imana mpawe uyu mwanya uyu munsi uriho agaciro cyane, kuko nanjye rinyibukije inshingano zacu tutajya dukoresha kandi za ngombwa cyane. Nk'uko mubizi, mu by'ukuri dufite umwanzi uturwanya, Satani n'umwanzi wacu, n'umwanzi w'Imana n'abantu. Ubwo azi ikintu cy'ingenzi yakubuza mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe, akaba guhemukiye, kandi abantu benshi ntabwo dukunda kukibazaho no kugitekerezaho cyane, kandi twari dukwiye kugitindaho cyane. Ahubwo ubwo tugiye kuvuga ku ijambo rijyanye no gusenga umuntu yiyirije ubusa. Gusenga, turasenga, dusenga tugiye kurya isengesho ry'umunota umwe cyangwa se utanigezeho akenshi, gusenga tugiye kuryama cyangwa tubyutse, ibyo byose ni byiza, ariko tugiye kureba ko hari umwitozo ukomeye cyane. Na Yesu yavuzeho aravuga ati abigishwa ba Yesu baramubwiye, mbese abantu babwiye Yesu bati ko abigishwa bawe bananiwe kwirukana uyu mudayimoni. Noneho Yesu abwira abigishwa bati uyu mudayimoni umeze gutya nta kindi kimuvanamo uretse kwiyiriza ubusa no gusenga. Abigishwa ba Yesu babwiye Yesu nyine ko bananiwe kwirukana umudayimoni mu muntu. Yesu abamenera ibanga, ababwira ko hari umwitozo ukomeye, hari umwitozo umwe gusa ujya uvanaho iyo nzitizi, ko ni ugusenga wirije ubusa. Amen. Gusenga wirije ubusa, gusenga wirije ubusa. Abantu benshi gusenga usanga babifata nk'ikintu gisanzwe. Hari n'abo twaganiriye banambwira ko gusenga se ngo abantu basenga n'ubundi ko basenga kandi bagakora n'ibyaha gusenga, ariko burya Satani yakwibye umwanya wo gusenga aba yaguhemukiye. Satani yakwibye umwanya wo kwiyiriza ubusa aba yagushoboye, kuko burya abagenda akunaniza ubugeze kuri finali, burya iyo utagisenga wiyiriza ubusa ubugeze kure. Ubwo tugiye kureba urugero rumwe rwo gusenga. Hari igihe iyo tuba gusenga umuntu yiyirije ubusa, hari igihe abantu bavuga batari ko ubundi bikorwa gute, ibyo bintu ko biteye n'ubute, gusenga amasaha menshi, gusenga iminsi ingahe, gusenga icyumweru cyose, ugasanga mbese byabaye nk'ikibazo ku bantu. Ariko Imana impira ijambo yanyeretse n'uburyo nafasha yenda umuntu ufite ikibazo aho ngaho, kuva ko gusenga wirije ubusa bishoboka kandi bitanagoranye bitanavunanye. Tugiye kureba uko bamwe babigenje hano, turasanga bishoboka kandi bitagoye, kandi ukaba ukemuye ikibazo gikomeye hagati yawe n'Imana, ndetse cyangwa se ikibazo wari ufite mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe cyabuze igisubizo, kandi igisubizo kigomba kubonekera gusa mu gusenga wirije ubusa. Burya hari ikintu utabona utanyuze mu gusenga no kwiyiriza ubusa. Hari ikintu Imana mbese ibiretse kuguha cyangwa se itaguha, itegereje gusa ko uziriza ubusa ugasenga ukabona kugihabwa. Yego, ndabivuze ibintu bikomeye cyane mu buzima bwanyu, mujye mumenya ko burya byinshi tubibuzwa no kuba tuba tutirije ubusa mu gusenga. Ubwo rero gusenga wirije ubusa niwo mwitozo mu by'umwuka, niwo mwitozo wa nyuma dufite. Ntawe tuvuna gukora hejuru y'uyu nguyu, niwo wa nyuma ukomeye uhebuje uruta iyindi imbere yacu n'Imana. Reka rero turebe ijambo tubona muri Nehemiya ibice 9
umutwe w'amagambo ntabwo ari amagambo menshi ngiye kusoma, ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo abantu biyiriza ubusa bihana. Nuko ku munsi wa 24 wo muri uko kwezi Abisirayeli baraterana biyiriza ubusa, bambara ibigunira, bitera n'umukungugu. Urubyaro rw'Abisirayeli bitandukanya n'abanyamahanga bose, barahagarara batura ibyaha byabo no gucumura kwa basekuruza. Bahagarara ukwabo bamara igice cya kane cy'umunsi basoma mu gitabo cy'amategeko y'Uwiteka Imana yabo, n'ikindi gice cya kane batura ibyaha byabo basenga Uwiteka Imana yabo. Ari yo magambo tugiye kuvugaho. Icya mbere nabaza kubabwira ni intego bari bafite muri ayo masengesho. Intego nk'uko tuyibonye ku murongo hariya wa kabiri niho tubisomye, ngo urubyiruko rw'Abisirayeli ngo bitandukanye n'abanyamahanga bose, barahagarara icya mbere batura ibyaha byabo, icyo ni kimwe, no gucumura kwa basekuruza. Batuye ibyaha byabo, hanyuma kandi batura no gucumura kwa basekuruza. Urumva ko babayemo bari bafite gahunda yo kwihana ibyaha byabo, ariko kandi bagatakambira n'abasekuruza babo ibicumuro bakoze. Niyo yari intego. Noneho uburyo byakozwe rero nshaka kugira ngo mbafashe, yenda umuntu ufite nka ukeneye nk'ubusobanuro yenda bwamufasha ukuntu yasenga yiriza ubusa bitamugoye, bitamuvunye, bitamuteye ubute, mbese bigasa nk'ibisobanutse, umuntu yashatse yakwigana aba ngabo. Ngo bahagarariye ukwabo ku murongo wa gatatu, bamara igice cya kane cy'umunsi basoma mu gitabo cy'amategeko y'Uwiteka Imana yabo. Amen. Ngo bamara igice cya kane cy'umunsi, mu buryo tubara umunsi, amasaha y'umunsi uburyo tuyabaramo muri rusange, tuvuga ko umunsi ufite amasaha 24. Ubwo ni amasaha 24, muri ayo masaha 24 bafashe igice cya kane cy'umunsi. Igice cya kane cy'umunsi kuri ayo masaha 24, umuntu yavuga ko ari amasaha atandatu. Bafashe amasaha atandatu basoma mu gitabo cy'amategeko y'Uwiteka Imana yabo. Mbese mu yandi magambo, nsa nk'uwigisha yenda nk'umuntu yenda utabimenyereye n'uwiriza ubusa mu gusenga, uzafata amasaha atandatu. Amasaha atandatu noneho uyakoreshe usoma ijambo ry'Imana, usoma Bibiliya. Birumvikana mu gusoma Bibiliya uzaba wanasinze, burya mu gutangira nk'usengera gahunda yo gusenga. Urumva ubwo bamaze amasaha atandatu, kimwe cya kane cy'umunsi bamaze amasaha atandatu basoma mu gitabo cy'amategeko y'Uwiteka Imana yabo. Noneho ngo n'ikindi gice cya kane, ubwo n'andi masaha atandatu, noneho ngo batura ibyaha byabo basenga Uwiteka Imana yabo. Igice cya kabiri cy'ayo masaha cyangwa se ikindi cya gice cya kane, batuye ibyaha byabo. Ubwo n'andi masaha atandatu bayakoresheje batura ibyaha byabo noneho, kandi basenga Uwiteka Imana yabo. Ubwo rero mu ncamake, bakoresha amasaha atandatu basoma ijambo ry'Imana, bongera bakoresha amasaha atandatu noneho bihana cyangwa se batura ibyaha byabo basenga. Ubwo yose ni amasaha angahe? Ni amasaha 12. Urumva ko gusenga, kandi aha ngaha turabona ko uko basenze hano biremewe, byarashimwe, barababariwe, Imana yarabishimiye. Ni ukuvuga ngo bakoresheje amasaha atandatu basoma ijambo ry'Imana, barangira bakoresha amasaha atandatu noneho bihana banasenga. Ubwo ni amasaha 12
baba mu byukuri babashoje amasengesho yabo niko navuga kandi ibintu bigenze neza hanyuma ikindi kintu nabonye muri aya magambo n'ukuntu abayobozi babo uwitwa Yosuwa akomeje hepfo ku ngo wa kane Yosuwa na Bani na Kadimiel bo bahise bakora ikindi kintu ngira ngo hari musabe nk'abakozi b'Imana abapastoro cyangwa se abayobozi abayobozi hari ikintu kigomba gukorwa burya n'abayobozi nanone kugira ngo ibintu nanone bigire ingufu nyinshi niyo bya mbere bifite ingufu ariko ahangaha ni nk'akarusho ni ikintu gikwiye gukorwa n'abayobozi ngo bageze gute ngo bahera ko baravuga bati nimuhaguruke muhimbaza Uwiteka babwiye abantu ngo muhaguruke muhimbaza Uwiteka hanyuma hepfo nanone ubwo ndi kwibuta ko si bivugamo cyane ushatse wasoma igice cya cyenda muri Nehemiya wabona byose uko ndi kubivuga ariko mu ncamake cyane noneho ngo baravuga ngo ni wowe Uwiteka ni wowe wenyine ni wowe waremye ijuru n'isi n'ijuru waremye ijuru n'ijuru risumba yandi n'ingabo zaryo zose n'isi n'ibirimo byose n'amanywa n'ibiyarimo byose kandi ni wowe ubeshaho byose n'ingabo zo mu ijuru zirakuramya ni wowe Uwiteka ya Mana yatoye Aburahamu ukamukura muri uri y'Abakarudaya nibindi urumva nyuma yo gusenga no guhimbaza Imana hajeho umwanya wo gusingiza Imana no kuvuga Imana ibigwi no kuyitaka no kuyivuga uko iteye kwivuga uko iri imeze buri Imana inezerwa niyo tuyivuga tugerageza kwivuga gukomera kwayo tuvuga ubuhangange bwayo tuvuga imbaraga zayo ibi bintu binyeganyiza intebe y'Imana bigatuma Imana irushaho kukwishimira no gusubiza amasengesho yawe bakomeje bavuga n'ibindi byo kuvuga gukomera kw'Imana ntabwo ndi bubivuge cyangwa mbisome byose ariko ufite umwanya wo gusoma wasomeka igice cya cyenda cyo muri Nehemiya ukabona ukuntu bakomeje bavuga gukomera kw'Imana n'ibyo yakoze ku mirongo w'icyenda baravuga ngo hanyuma ubona kubabara kwa basokuruza bari mu Egiputa wumva gutaka kwabo ko ku nyanja itukura urumva bavuze no gutabara kw'Imana bavuze ukuntu Imana igitabara umuntu urimo uhera ikibazo gikomeye kandi cyihutirwa bavuze gukomera kw'Imana bavuze imbaraga z'Imana imbaraga zitabara umuntu mu bibazo bikomeye imbaraga zisenya ibyo Satani yubatse imbaraga zizana igisubizo ibintu byakomeye urumva bazivuzeho ku mirongo cumi na gatanu ubu ndi kwihuta cyane ngo bashonje ubaha ibyo kurya bivuye mu ijuru bagize inyota ubakurira amazi mu rutare utegeka ko bajya mu gihugu warahiriye bakoza kibaha ngo bagihindure urumva bavuze noneho ko Imana igitanga ibyo kurya abantu bashonje bavuga ko Imana abwo itabura kutwitaho no kumenya ibyo dukeneye mu buzima bakomeza bavuga Imana neza bavuga gukomera kwayo ku mirongo makumyabiri na kabiri baravuga ngo wabagabiye igihugu wabagabiye ibihugu by'abami ubaha n'amahanga wabagabanije uko imiryango yabo yari iri urumva bavuze ko Imana yabahaye igihugu Imana yabahaye aho kuba Imana yaguhaye inzu mwene data Imana yaguhaye ahuba Imana yaguhaye igihugu Imana yaguhaye umujyi mwiza ubamo Imana yaguhaye karitsiye nziza utuyemo ibyo byose jya ubivuga Imana ikunda umuntu uyisingiza uyivuga akavuga ati Imana nibutse ko wampaye igihugu nibutse ko wampaye umujyi mwiza wo kubamo nibutse ko wanyubakiye inzu nibutse ko mfite ahomba nibutse ko ibyo byose ni ibintu bisingiza Imana Imana ikunda cyane ngo makumyabiri na gatandatu ngo nyamara banze kukumvira mu kwihana kwabo bibutse intege nke bagize bibutse aho baferinze aho byabananiye urumva nyine Imana ikunda umuntu uca bugufi
akemera intege nkeya ze, akemera ko hari aho byamunaniye, akemera ko hari aho yatsinzwe, akemera ko hari aho yakoze icyaha, akemera ko yakosheje, agaca bugufi. Kwihana buriya bigusaba guca bugufi, ukemera amakosa yawe, ukemera n'ibyaha byawe. Ikintu barakivuga nacyo, itatu na kabiri baravuga ngo nuko rero mana yacu, mana nkuru ikomeye itera ubwoba, ikomeza gusohoza amasezerano, isezerano ikagira ibambe, ntukerense imiruho yose twagize n'abami bacu n'abatware bacu n'abatambyi bacu n'abahanuzi bacu na basokuruza n'ubwoko bwawe bwose, uhereye ku ngoma z'abami z'abami mbese bakomeza bavuga byose baganisha yuko nyine bemera yuko hari aho bitagenze neza. Ariko noneho ku murongo ngiye gusozerezaho ubu ni igice cyacu, umurongo wa nyuma wa mbere wacyo, ariko noneho ngiye gusozerezaho bawise uwa mbere nyine ubwo ngo ubwo bimeze bityo byose turasezerana isezerano ridakuka turyandike, abatware bacu n'abarewe bacu n'abatambyi bacu barishyireho ikimenyetso. Amen. Urumva mu gusenga kwabo, mu kwinginga kwabo, mu kwihana kwabo, babaje gusaba n'ijambo ry'Imana, bageze aho bemeye intege nke bagize, ariko noneho birangiye bavuga ati noneho dufashe umwanzuro wo kwiyunga nawe ndetse dukora amasezerano rwose Mana. Ni byiza ko iyo dusenga tukanihana dukwiye gufata umwanzuro wo kuvuga ngo tuzibukiriye, turetse, tuvuye mu byo twakoze, dufashe umwanzuro, dutangiye gahunda nshya yo kubana nawe Mana, dukoze amasezerano, tubaye bashyashya, turashaka ko ibintu biba bishyashya, turashaka ko tugirana umubano noneho mwiza guhera uyu munsi. Mbese nubwo utazinga n'ikaramu gutya, ariko umutima wawe ukavuga uti Mana, aho nagusabye imbabazi ndahazi, ntabwo nzongera. Guhera uyu munsi ndagusabye ushoboze ibintu bibi bishyashya, dukora amasezerano, tubane neza Mana yacu, Mana yanjye. Uyu munsi rero ijambo Imana yampaye ndivuze mu magambo makeya, ariko umwanzuro ni uko gusenga twirije ubusa ari ngombwa. Ntuzabisuzugure, ntuzabyirengagize, ntuzibwire ko bitariho, ntuzashake kutabyumva no kubyibutsa, ntuzashake kubyibagiza, ndetse ni uburyo bimeze nk'itegeko, ahubwo mu buryo bw'umwuka bikwiye kuba nk'itegeko kuri twebwe ko dukwiye gushaka umwanya wo gusenga twirije ubusa kandi bidatinze rwose, kuko uyu mwanya ni umwanya Satani arwanya, kuko azi neza ko yuwubonye uwo umushoboye, kandi yakubujije gusenga wirije ubusa hari byinshi burya akwimisha mu buzima, atuma utagiraho mu buzima, kuko azi neza ko gusenga wirije ubusa bifungura imiryango y'imigisha imwe n'imwe utabona utasenze nyine wirije ubusa. Satani arabizi aho ngaho. Ikindi kandi ubugingo bwawe yubaho udasenga wirije ubusa, ugenda ukamuka ntubimenye, ukagira ngo ni ibisanzwe, ukagira ngo mbese ibintu biracyari bya bindi nk'uko ubizi, ariko burya ubugenda upfungukirwa, ugabanyikirwa, bigabanuka, ku buryo mbese ugenda unyunyuka utabyumva utabizi. Gusenga wirije ubusa bikwiye kuba nk'itegeko ku Mukristo, ntabwo ishyizeho itegeko, ariko uri umuntu uzi neza imvugo y'Imana, ukwiye kubifata nk'ikintu cy'inshingano ukwiye kuba ufite mu mibereho yawe ya buri munsi, ukajya wibutsa ko gusenga wirije ubusa ari ngombwa. Ntugire ngo bikorwa na bamwe gusa babigenewe, nta wabigenewe, umuntu wese biramureba, kuko harimo ibanga. Icya mbere harimo ibanga ryo kugira ngo ibyo utabonye mu buryo busanzwe bwo gusenga ubibone, kuko hari ibyo utabona utasenze wirije ubusa. Hari igihe Imana ivuga iti nzabiguha, nanjye nzabiguha ari uko wasenze wirije ubusa, ikabibika. Ubwo rero tujya dutinza amasezerano yacu, tujya dutinza ibyacu, tujya dutinza amahirwe yacu rimwe na rimwe bitewe n'uko tutirije ubusa, ngo Imana iduhe ibyo yatubikiye tugomba kubona gusa binyuze muri ayo masengesho yo gusenga wirije ubusa. Ikindi kandi gusenga wirije ubusa bituma
wihana ku buryo rwose utirukanka mbese ukitonda ukabwira Imana ibyawe urumva kuri mwanya gusoma ijambo ry'Imana ukabona umwanya wo mbese wo kubwira Imana n'amaragamutima yawe yose gusenga wirije ubusa harimo amabanga menshi Satani ntabibe uyu mwanya mwiza Satani ni umugome Satani ntabwo atuma abantu basenga wirije ubusa Satani azi neza ko icyo kintu bagikoze baba bamushoboye mwene data Satani ntagushobore rwose ngo akubuze amahirwe gusenga wirije ubusa ngiye gusoza ndagusabye kugira ngo ubihe agaciro nziko akenshi rwose biba bigoranye bitewe n'intege n'imbaraga Satani agenda atuzanaho zitubuza umwanya kubona ko nta mwanya ufite akazi kenshi ufite akazi kagusaba amasaha menshi ufite ukeneye kuruhuka urumva utameze neza urumva hari impamvu nyinshi Satani azana kugira ngo wewe gusenga wirije ubusa kuko azi neza ko hari icyo wageraho uramutse ubikoze tujye gusenga Imana idushoze gusenga twirije ubusa kandi guhereye uyu munsi ubihe agaciro ntubifate nk'ibintu bisanzwe n'ibintu bidasanzwe kandi bikomeye kandi byangombwa kandi bikenewe kandi ku muntu wese ntabwo bigenewe bamwe umuntu wese usenga umuntu wese ukijijwe akwiye no kugira umwanya wo gusenga yirije ubusa mwami Yesu ijambo ni ijambo ryawe tuzi neza gusenga umuntu yirije ubusa Satani arabirwanya arabitwibagiza Satani atwereka yuko nta mwanya dufite atwereka yuko dufite akazi kenshi atwereka yuko dukeneye kurya gatatu ku munsi Satani atwereka ibintu byinshi cyangwa se akatwibagiza ntitwibuhe gusenga twirije ubusa cyangwa akazana inzitizi zitubuza gusenga kwirije ubusa mwami Yesu ndasabye kugira ngo imigozi yose yariho kuri mwene data imubuza gusenga yirije ubusa uyu mwanya icike mu izina rya Yesu abantu babohoke abakristo babohoke abakijwe babohoke basenge birije ubusa kuko harimo ibanga ryabajya mu izina rya Yesu amen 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 am